Murakaza neza kuri Karinga Media TV. Uyu munsi tugiye kugaruka ku mateka y'umwe mu bantu bakomeye cyane mu Rwanda rwo hambere. Umuntu utarabaye umwami ariko wasize amateka akomeye kugeza n'ubu ni Rwakagara. Umugabo washinze inzu y'Abega b'Abakagara, inzu yavuyemo abagabekazi, abatware, abagaba b'ingabo ndetse n'abagize uruhare rukomeye mu miyoborere y'u Rwanda. Ikindi gitangaje nuko amateka ya Rwakagara akomeza kugera no mu Rwanda rw'iki gihe, kuko bamwe mu bamukomokaho bagize uruhare rukomeye mu gihugu, ndetse n'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame afite inkomoko y'igisekuru kimuhuza n'uyu mukurambere. Ubwo mwe muri kumwe natwe kugeza ku musozo kugira ngo tumenye impamvu izina rya Rwakagara rikiriho nyuma y'imyaka irenga 200. Mu muco n'amateka y'u Rwanda twagiye tugira imiryango migari 26, tukagira inzu z'imiryango 209 zose zibumbiye mu bicumbi bikuru bitatu: igicumbi cy'imiryango y'Abasinga, igicumbi cy'imiryango y'Abanyiginya n'igicumbi cy'imiryango y'Abazigaba. Ariko muri izo nzu zose uko ari 209 hakaba inzu yabaye icyamamare, iratangarirwa, iba kimomo hirya no hino mu gihugu bitewe n'inyito yayo. Mu mateka y'u Rwanda hari abantu bake cyane basize izina rikomeye ndetse rikomezwa no kuvugwa ku bisekuru byinshi nyuma yabo. Rwakagara ni umwe muri bo. Rwakagara yari mwene Gaga rya Mutezintare ya Buhura, bwa Sesonga rya Makara ya Kiramira, cya Mucuzi wa Nyanabana, za Burigande bwa Ngoga ya Gihinira, cya Makara ya Ndiga, za Gahutu ka Serwega rwa Mututsi wa Gihanga. Aya mazina agaragaza ko yakomokaga mu muryango ukomeye cyane w'Abega bo mu nzu y'Abagaga. Uyu muryango wari uzwiho gutanga abantu b'ibikomerezwa mu gihugu. Bivuga ko Rwakagara yaba yaravutse ahagana mu mwaka w'1810 ku ngoma y'umwami Mutara wa II Rwogera. Yari umuhererezi mu bana ba Gaga rya Mutezintare. Yavukanaga na Nyiramavugo, Nyiramongi wari umugore wa Yuhi Gahindiro. Kuba mushiki we yari umugabekazi byatumye umuryango wa Rwakagara urushaho kugira ijambo rikomeye mu gihugu. Rwakagara yabyaye abana benshi cyane barimo Ruhinankiko, Ruhinajoro, Kabare, Rwibishenga, Kigenza, Banzabigwi, Nyamashaza na Njogera, Sharibabaza, Ryahama, Rwabigwi, Rwandoha, Segatwa, Giharamagara, Sebajura, Birara, Bizimira, Rubera, Sekarubera, Shegenya, Iribagiza, Nyirandikiye ndetse n'Ikinani. Uyu muryango wabaye umwe mu yagutse cyane kandi ugira uruhare runini mu mateka y'u Rwanda. Mu bagore ba Rwakagara harimo Urujeni, mushiki w'umwami Rwogera, nk'ikimenyetso cy'ubusabane bukomeye hagati y'uyu muryango. Ni umuryango w'ibwami. Umwami nawe yarongoye umukobwa wa Rwakagara witwaga Sharibabaza. Ibi byerekana uburyo uyu muryango wari wegereye cyane ubutegetsi bw'igihugu. Kimwe mu byatumye izina Rwakagara rikomera ni uko umuryango we wavuyemo abagabekazi benshi. Mu bagabekazi 13 u Rwanda rwagize, 4 bakomokaga mu Bega b'Abagaga. Harimo Nyiramavugo, Nyiramongi rya Gaga wari umugore wa Yuhi Gahindiro, akaba nyina wa Mutara wa II Rwogera.
harimo kandi Kanjogera ka Rwakagara wari umugore wa Kigeli wa kane Rwabugiri, akaba nyina wa Yuhi wa gatanu Musinga. Hari na Nyiramavugo Kankazi wari umugore wa Yuhi wa gatanu Musinga, akaba nyina wa Mutara wa gatatu Rudahigwa. Ibi ngibi byatumye umuryango wa Rwakagara umwe mu miryango yagize uruhare rukomeye mu gukomeza ubwami bw'u Rwanda mu bihe bitandukanye. Rwakagara ntiyari umuntu uzwi gusa kubera inkomoko ye, yari n'umugaba w'ingabo ukomeye yatwaraga imitwe y'ingabo z'inkotanyi n'abasoni. Muri icyo gihe igihugu cyari gikeneye abagabo b'intwari bashoboraga kukirwanirira no kwagura imbibi zacyo. Abana be nabo bakomeje uwo murage. Kabare yatwaraga umutwe w'Indinda, Nyamushanja yatwaraga Uruyange, Ruhinankiko yatwaraga Abadaraza, Kigenza yatwaraga Injyamubiri, Giharamagara nawe yatwaye inkotanyi n'abasoni nyuma ya se. Iyo urebye aba bagaba bose bakomokaga mu rugo rumwe, usanga Rwakagara atari umuntu usanzwe, ahubwo yarubatse umuryango ushingiye ku butwari no gukorera igihugu. Nyuma y'ibihe by'ingabo, abakomoka kuri Rwakagara bakomeje no kuba abatware. Rwabutogo rwa Kabare ka Rwakagara yatwaye sheferi y'Ubuganza bw'Iburasirazuba mu 1927. Rutaremara rwa Kayondo ka Mbanzabigwi yatwaye muri sheferi ya Gikongoro. Rwakayihura kwa Nyirinkwaya yatwaye muri sheferi ya Zivu. Ngarambe ya Sengati ya Rwabanda yatwaye sheferi ya Rubavu. Rwigema rwa Sengati ya Rwabanda yatwaye sheferi ya Cyanyanza. Rw'Ubusisi bwa Kizigenza yatwaye sheferi ya Murambi muri teritwari ya Kigali. Aba bose bagaragaza uburyo umuryango wa Rwakagara wakomeje gutanga ubuyobozi mu bihe bitandukanye. Iyo turebye amateka ya Rwakagara tubona ibintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere ni ugukunda igihugu, icya kabiri ni ubuyobozi bushingiye ku nshingano, icya gatatu ni ukubaka umurage uramba. Ayo masomo ni nayo u Rwanda rw'iki gihe rukomeje gushyira imbere. Perezida Paul Kagame akunze kuvuga ko igihugu cyubakwa n'abaturage bafite intego, umurava n'icyerekezo. Iyo urebye amateka ya Rwakagara n'abamukomokaho, usanga nabo barubatse izina ryabo ku gukorera igihugu no kugisigira umurage. Nk'uko amateka bivuga, Perezida Paul Kagame akomoka kuri Rwakagara biciye kuri Rutagambwa rwa Kampayana ka Kigenza cya Rwakagara. Ibi bituma izina rya Rwakagara ridahagarara gusa mu mateka ya kera, ahubwo ryakomeje kugaragara no mu Rwanda rw'iki gihe. Nyuma y'imyaka isaga 200, izina rya Rwakagara riracyibukwa. Riribukwa kubera ubutwari, riribukwa kubera abagabekazi ryatanze, riribukwa kubera abagaba b'ingabo baryubatse, riribukwa kubera abatware baryubakiyeho, kandi riribukwa kubera umurage w'abamukomokaho
bakomeje kugira uruhare mu mateka y'u Rwanda. Niyo mpamvu Rwakagara ari umwe mu bantu bake cyane batabaye abami ariko bakagira izina rikomeza kubaho uko ibisekuru bisimburana. Murakoze cyane gukurikirana iyi nkuru. Niba mwakunze aya mateka mukande like, subscribe na share kugira ngo mukomeze gukurikirana amateka yimbitse y'u Rwanda kuri Karinga Media TV.